yanyu, muzajye mufata umwanya mwirire. Ariko nk'iyo mwateretse amabyi aha ngaha, muzi ko inkoko yanyu yabuze yibwe, ubwo muba mwumva mutekereza niko ubu so naza muramubwira ngo iki? Ariko mama, oya, najya kwirirwa niruka inyuma y'inkoko wa bari ahangaha, naba ari byo kuyizana, kuko niwe uzana n'ibirara ahangaha. Mbese mama, urabona ndi bujye mu muhanda nabunoje? Ntuzi ko ipantaro yanjye nayifuze ko? Ibyo kwifura ntibindeba. Akira, kenyera iki cyamamara na nyina. Haguruka, gira vuba. Oh, manipulation, mommy, you pretended as if you Kenyera, kenyera iki ngiki. Umva, muce ahangaha, nanjye nyuze ahangaha, mugira vuba. Amen. Erega ntimwibone ngo mwabuze apeti, mujye ngo nanjye nayibuze. Akazi kose ujya ugakora ugakunze nkuko nanjye ndi kurya mbikunze. Abo ni bande kandi? Wasanga ari bya bijinga bigarutse kuntesha umutwe. Oh, no. Ubundi kuki bize mu masaha yo kurya? Ehe, ndabona ari cya kigore nyiri inkoko yo ndi kurya. Ndi nyinshi, ndabizi, nagenzwa na kamwe. Oh, shit! Oh, shit! Mbese iki, umeze ute? Sha, twe ntako tumeze pe. Uzi icyabaye? Ya nkoko baherutse kumpa muri duhambirane. Sha, bayibye pe, bayibye. Twashakishije ahantu hose, ubu nataye umutwe. Sha, birumvikana mwagize ibyago. Abandi babaha amasanduku, none mwebwe babahaye inkoko. Hano ibyago mwagabo rero se muvandimwe. None koko nagufasha ikira? Ndi kukubwira ngo twagize ibyago, nkumva ntunyumve. Ese murarya? Hano ndumva hari n'agahumuro keza. Ariko abatunzi no kurya rwarahise. Turabona ngewe ndi kurya cyane, kwisomera inkoko nako igitabo. Ariko gasikiri, wajya uheka no kubeshya. Impumuro iri aha biragaragara ko uri kurya ibintu biryoshye kandi bidasanzwe. Ariko abatindi n'amazuru yanyu, ni ukuvuga ngo biryoshye kandi biri guhumura. Izo bodaboda zanjye izi tuvugana, ni ukuvuga ngo ziri guhumura. Ubwo se urashaka kuvuga yuko impumuro y'ibirenge byawe binuka ari byo navuze ko bihumura? Ariko reka mbihorere, musigare amahoro. Urabizi, natwe mo turigiza nkana. Ubu inkoko itatashye nimugoroba, ubu ibikara ntibyayiriye koko? Ibikara birya kereka nimba yawe n'ibikara abantu, ahubwo dukomeze dushakishe. Cyagiye. Are you nana? Oh, manipulation, mommy, you pretended as if you love her. Yeah! Ariko ubu waketse It was yuko at this ibirenge moment that he binuka knew. ntabizi? He Ntazi fucked ibihumura up. n'ibinuka zarase nyine. Are you nana? Oh, manipulation, mommy, you pretended as if you love her. Yeah! Are you nana? Oh, manipulation, mommy, you pretended as if you love her. Yeah! Mbega umuceri uhereye mu nyweye nkoko ukuntu uryoshye! Hakwa kidamu, uri kurya nkaho ufite abuzukuruza mu nda, ufite ikihe kibazo? Ukabaza amenyo y'inkoko ureba umunwa. Ubu si ibiryo biryoshye gutya, ninde utabiryana peti? Cyakoze iyi nkoko yawe yari iryoshye. Utambwira ko iyi nkoko ndi kurya It was at this moment that ari he iyanjye, knew. ndi kwirirwa nirukanka inyuma nyishakisha aho yaburiye. Niwe wayibye. Erega sisitemu y'iki gihe ukuntu iteye muri karitsiye, ntiwagushinja kwiba inkoko z'abandi utazibye, uhita uziba, ubundi uhita unaziteka uzirye, wumva akanyiro kawe, uzinyinyire neza. Ejo bundi wowe wanshinjaga mu nteko y'abaturage ngo nibye inkoko. Rero nanjye nahise mfata inkoko yawe mpita nyirya. None dore nawe none uraje turayisangira, twese turahafatanya cyane, nta n'aho wajya kunda. Bomboclaat. Papa, wabimenye? Ntabimenye, nta radiyo nitwaje. Si ubundi ko mbona muri kwahagira, muri guhiga iki? Sha papa, wahora n'iki ko ya nkoko mwakoranaga imibonano mpuzabitsina idakingiye bayitwaye? Kandi iki cyana cyarananiye, niyo mpamvu wambaranye na nyoko. Ese ubu uzongera gutora ubusurira gutera ko nshimye ko bayitwaye? Sha papa, twashakishije, ubu tuvugana mama ntabwo aragaruka. Ubwo ibyo ninde muri kubibwira? Nibura muburane nayo kuko ibarusha agaciro, we tumbafu. Sha papa, inkoko nibura ibarane na mama, kuko natwe ntituzabamukura. Ubu ndabona akuye nyoko harabareba. Tugende tuyishake, ntiharacaho n'amasaha menshi paka tuyibonye. Nitutayibona, namwe mushake iyo murara, muhendekereze nyine tujye kuyishaka. Wa mwana we, nta kuntu wangaburira inkoko yanjye umugabo yankuriye muri duhambirane? Turagera nayo. Cyakoze wa mugabo uzi korora pe. Nk'uko yari iryoshye rwose. Cyakoze ufite n'akagore k'agacucu kajya kamfasha kuyirya njye wayibye, ni nabwo nayitije. Ntabwo bishoboka ko wandira inkoko. Ese ubundi umugore wanjye ko atarya inyama, yazize kuzirya uyu munsi? Reka, ntabwo ibyo nabyumva. Uzirya gusa ruti yazimama aya magufwa yose. Isi urabona yariwe nande? Yariwe na nyoko se? Si iki kigore cyawe ko kireba gusa nk'agatungo? Umva wa mwana we, wibeshyera umugore wanjye, tumaranye imyaka 100, ntabwo arya inyama. Kana twumve se nyine. Are you normal? Oh, manipulate ọmọ mi. You pretended as if you love her. Usanze yabiriye se ngo natwe ibi tubyiriye? Kajya amawe akarya umuriro. Reka mbanze mbumvire ko ziryoshye. Ariko iyi nkoko yanjye, mana! Are you normal? Umugore ntabwo ankira. Manipulate ọmọ mi. You pretended as if you love her. Oh, no. It was at this moment he knew. Igishenzura hako se washigawe kumva ko nakwiba inkoko nkawe nayikaranze, nawe ukaba wumva nimba ariyo koko. Uza kwangira umuceri wanjye navunikiye mu mafaranga yanjye, kora usa gusa kikora urasenye. Ngo bawurya karya nyoko. Urabizi kuwutunganya biriya bishanga duhinga muri uriya muceri ukuntu bituvuna. None wowe ubonye uvutse ejo bundi, ugira ngo kuwutunganya biroro. Bana ba, ubuze inda yica umujyi. Are you normal? Oh, manipulate ọmọ mi. You.